Turi hano ku kigo cy'urubyiruko hano mu karere ka Nyagatare mu ntara y'Iburasirazuba. Hari inama isojwe nonaha mu kanya yerekeranye n'amarushanwa agiye kuba ya Arts Rwanda. Turi kumwe n'umuyobozi aratangira twibwira then atubwira nyamukuru n'igihe hari kugira ngo urubyiruko cyangwa se umuhanzi wese ahari abashe kumenya gahunda iri hano mu karere ka Nyagatare. Okay, uratangira twibwira. Koze nitwa Twahirwa Theoneste numukozi wa karere ka Nyagatare ushinzwe urubyiruko umuco na siporo. Aha, udushoje inama cyangwa se ku mugaragaro uri kumwe n'abahanzi batandukanye cyangwa se na vice perezida w'abahanzi, ese nyamukuru wasobanurira igikorwa kigiye kuba kugira ngo bazabyumva kuri radio, bazabyumva ku mbuga nkoranyambaga kugira ngo babashe gusobanukirwa, kuko mu kanya gato cyane baratangiye kugenda babibona ku mbuga nkoranyambaga. Urakoze. Ni amarushanwa ya Arts Rwanda ubuhanzi yateguwe na Minisiteri y'Urubyiruko n'Umuco ku bufatanye n'Imbuto Foundation ndetse n'Inteko y'Umuco, agamije cyane cyane kuzamura impano zidasanzwe z'abahanzi, ariko nanone agamije guhanga umurimo. Ni amarushanwa azaba mu gihugu hose, by'umwihariko urwego rw'igihugu azatangirizwa mu karere ka Rubavu itariki 10 z'ukwezi kwa gatandatu 2022, aho hazaba hari abayobozi muri Minisiteri y'Urubyiruko n'Umuco, abayobozi mu Mbuto Foundation, abayobozi ku rwego rw'intara y'Iburengerazuba, abayobozi ku rwego rw'akarere ndetse n'Inteko y'Umuco. Ariko ku rwego rw'uturere amarushanwa azakorwa hagati itariki 11 na tariki 25 z'ukwezi kwa gatandatu uyu mwaka turimo 2022. Abazarushanwa rero bazarushanwa mu ngano uko ari esheshatu: hari ubugeni, hari imideri, hari imbyino n'indirimbo, hari ikinamico n'urwenya, hari filime no gufata amashusho ndetse n'ubuvanganzo, aho dusangamo kuvuga amazina y'inka, dusangamo ibisigo, dusangamo kwandika ibitabo ndetse dusangamo n'imivugo. N'amashanwa rero meza cyane agiye kuba ku nshuro ya kabiri, kubera ko bwa mbere aba yabaye umwaka wa 2018, agenda aturangwa abahanzi batandukanye bagera no ku rwego rw'igihugu, ubu bakaba bameze neza cyane baturanijwe kuko bamaze kugira abafatanyabikorwa batandukanye ndetse bafite n'isoko ryagutse rinini, ku buryo bamaze gucuruza ibihangano byabo kandi bimaze kubateza imbere. By'umwihariko no muri iyi nama dutegura ya ku rwego rw'igihugu ya CHOGM, hari abaturanijwe bazamurika ibihangano byabo muri iyi nama bikabasha kuba byabyara umusaruro. Niyo mpamvu rero aya marushanwa ya Arts Rwanda ubuhanzi abagamije ko kuzamura impano zidasanzwe z'abahanzi, ariko no gutanga akazi guhanga umurimo. Muri izo ngano uko ari esheshatu rero hazagenda hazamuka abantu batanu babaye aba mbere kuri Ruganda, bivuze ko tugomba kuzazamura abahanzi 30 ku rwego rw'akarere ka Nyagatare, bazagaserukira ku rwego rw'intara, dore ko ku rwego rw'intara aya marushanwa azaba hagati y'itariki 9 z'ukwezi kwa 7 ndetse n'itariki 9 z'ukwezi kwa 8. Turasabira abahanzi ko batangira gushaka ibihangano byabo bakabinoza neza cyane, kugira ngo bazaze barushanwe kandi tuzagire byibuze abaduserukira batsinde ku rwego rw'intara ndetse banatsinde ku rwego rw'igihugu. Icyo twakongeraho kugira ngo birusheho kumenyekana cyane hirya no hino, nuko tugiye gushaka gukora amatangazo atandukanye agasinywa n'ubuyobozi bw'akarere, akamanikwa hirya no hino ahantu hatandukanye, agasomwa mu nsengero kuko abahanzi no mu nsengero barahari benshi batandukanye, noneho ku buryo byibuze bazashaka bazabasha kubibona, hanyuma bakarushaho gutegura ibihangano byabo kugira ngo tuzabe dufite umubare munini w'abahanzi bazitabira iki gikorwa. Ni byiza cyane. Ikibazo nakubaza ngo itangazamakuru se hari ikintu mwegeze mutegurira muteganya ko muzabahereza abazitabira irushanwa nyuma yo gutaha, kuko hari byinshi bazaba bigomye, bashobora no kuvuga ati dushobora no kudatsinda, ese bimeze bite mu karere ka Nyagatare? Hari ukuntu abahanzi mwageniye muzabafasha cyangwa bazifasha bo mu myitegurire yabo? Icyo navuga tuzabafasha cyane cyane ni uburyo bwo kugera aho bazakorera ibihangano byabo ndetse n'ibikoresho bazifashisha, cyane cyane bijyanye n'indangururamajwi. Ariko nk'ibindi bikoresho bifashisha mu bahanzi bwabo, ibyo nibyo bazabyikorera. Ikindi ni uburyo bwo kubageza aho bazarushanizwa ku rwego rw'intara ndetse n'ibizabafasha kugira ngo barusheho kugira gute kumera neza. Ariko ntabwo navuga ko hari ibihembo bizatangwa ku rwego rw'akarere, aho ntabwo ibihembo bizatangwa, ahubwo ibihembo bizatangwa ku rwego rw'igihugu. Nibaze rero batunganije ibihangano byabo bimeze neza,
kugira ngo bahatane kuko ku rwego rw'igihugu nibo bafite amahirwe menshi yo kuzatuma bya bihangano byabo bafite biri mu karere ka Nyagatare bimenyekana kandi bigashashirwa isoko bikazarushaho kubateza imbere. Nk'abayobozi mukuri mucana siporo cyangwa se urubyiruko mwiteguye gute iki gikorwa, murumva kimeze gite kugira ngo muzasuruke neza nk'akarere ka Nyagatare? Turiteguye, nayo mpamvu twakoze inama yahuje abahagarariye abahanzi muri zanga no kwaresha eshatu ndetse na komite y'abahanzi ku rwego rw'akarere kugira ngo turusheho kukinoza neza, hanyuma abahanzi tubabyereho bitegure neza hakiri kare. Icyo nababwira nuko ku rwego rw'akarere munsi nyamukuru wo kurushanwa ari hagati y'itariki 17 na 18, bivuze ko abambere tuzabajonja tariki 17, abazarara n'abasigaye nibo bazakomeza tariki ya 18. Tubyiteguye neza rero, nta kibazo gihari, kandi tuzongera tugire indi nama yindi yo kwitegura mbere yuko amajonja ku rwego rw'akarere azaba. Mubazakurikirana ibikorwa nka protocol cyangwa se aba MC bazava mu rubyiruko rw'akarere ka Nyagatare cyangwa bazava ku rwego rw'igihugu cyangwa se ni hano muzafata mu bahanzi cyangwa se mu rubyiruko? Kuko urumva ko ni ikintu kigiye kuza cyiza, urumva harimo abafite impano y'ubutekinisiye. Ese mwebwe muzabahesha akazi aho ngaho cyangwa nta profe bazabonamo? Kuko kenshi urubyiruko uvuga ko iyo muteguye ibintu rujya kubona rukabona, ahubwo haje abandi bantu baturutse ku muzindi ntara. Hari itsinda ririho ryashyizweho ku rwego rw'akarere rishinzwe gutegura iki gikorwa, ariko nanone iryo tsinda zizifashisha abona kwita abakemurampaka, bazabagize akanama nkemurampaka bagira kuri batandatu babizoberewemo muri izo ngano kwa esheshatu, ari nabo bazajonjora abahanzi bazaserukira akarere. Ariko bageze akanama nkemurampaka birumvikana, hari icyo tuzabashakira tuzabaha kugira ngo ibintu byacu bizarusheho kugenda neza. Murakoze. Murakoze cyane kuba muduhaye umwanya nk'uyu nguyu kugira ngo tuganire. Nizera ko namwe abahanzi murabyumvishe ku mugaragaro ubwo no kwitabira amarushanwa kandi akarere ka Nyagatare mukagatiza imbere. Urakoze cyane muyobozi. Ndakoze namwe Flash TV.